Dore icyo ukeneye kugira ngo ubashe kuba wagira umutima mwiza bro, kugira impuhwe bisobanura kumva mu gihe ukumva ufite ubumuntu muri wowe, ukagirira neza abandi, ukababara mu gihe bababaye, ukishimana nabo. Kandi umuntu ufite impuhwe ntabwo ajya yishimira kubabaza abandi, ahubwo ahora atekereza uburyo ki yagira ute yabafasha. Ikindi cya kabiri harimo kwicisha bugufi, ukamenya ko uri umuntu nk'abandi, tugaragaze ku bwishongore cyangwa ngo wirate, ukumva ko nyine uri umwe n'abandi. So guys, murakaze neza kuri YouTube channel yacu, tuzatubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye byagufasha mu buzima bwa buri munsi. Ibuka gukanda subscribe utarayikanda kugira ngo tujye duhorana. So hano rero twabateguriye noneho ibindi 10 byagufasha kugira umutima mwiza, n'ibindi 10 byagufasha kugira ute kuba ushobora kubikiye ibintu nyine bitafite umumaro, byaguteranya n'abantu. So nguko twabibabwiye rero, ikintu cya mbere ni ukugira impuhwe muri wowe, ukagira ubumuntu, ukagira umutima wo kubabarira, ukagira umutima wo kumva, ukagira impuhwe yuko buriya ngo Sekibi ntahandi afatira abantu nko mu hano. Iyo umuntu atagira impuhwe ku buryo ashobora gutera imijinya, akaba yakurakaza, akaba yatuma habaho ibintu byinshi, ukaba wakora ibintu byinshi utateganyije. Ikintu cya kabiri ni ukwicisha bugufi, ukamenya ko uri umuntu nk'abandi, ukirinda ubwirasi, ukirinda kwishyira hejuru, ukavuga gake ariko ugakora byinshi, kandi urabizi neza kwicisha bugufi wese akundwa na buri wese. Ikindi ni ukuvuga ukuri, ugahora uvugisha ukuri niyo bitoroshye. Umuntu uvuga ukuri ahora yizerwa, nta muntu ujya wanga kwizera umuntu uvuga ukuri. Ibi rero kuvuga ukuri ni ikintu gishobora gutuma abantu bose bakubonamo umutima mwiza, ufite umutima mwiza, ukamenya icyo bita kwitanga. Igihe ufasha abandi rero ntugategereze inyungu. Urugero, ugafasha inshuti yawe mu bihe bikomeye, utanga igihe cyawe cyangwa kumenya gutanga ikintu ufite gake gake, ariko nyine ukamenya kwitanga muri wowe kugira ngo ubashe kugira ute kugira umutima mwiza, umutima woroshye, umutima ufasha, ukagira icyo bita kwihangana, ukagira umutima utihutira kurakara cyangwa gufata imyanzuro mibi, ukihangana nyine ku buryo ki nta cyakurakaza mu gihe gitoya cyane. So noneho ibindi 10 bishobora gutuma rero umuntu aba umugome, hari icyo bita kubura urukundo n'uburere bwiza kiri muto. Mu gihe umwana akiri muto, mu gihe umubyeyi atamufashe neza, birashoboka ko umuntu ashobora kugira ute kugira ihungabana, ugasanga ritumye nyina aba umugome. Gukura mu muryango wuzuyemo urugomo no kutita ku bana, urugero nimba uba mu muryango ababyeyi bawe bahora batabasinze, batumvikana, batagira ibyo bahuriza, ibyo ngibyo nabyo bishobora kubatera ibibazo. Kubura ubumenyi bw'icyiza n'ikibi, icyo bita poor moral guidance, nyine ukaba utazi ngo iki ni kibi, ngo iki ni cyiza, kubitandukanya bikugora utabibasha. So ufite rero kwikaruma muri wowe kugira ngo wirinde ingaruka mbi, kugirwa ihohoterwa cyangwa guhohoterwa kenshi. Cyane n'abantu bahohoterwa cyane akenshi usanga imitima yabo yarahindutse, ukaba ushobora gusanga ufite nyine muri wowe ikibazo, cyangwa ukaba ushaka kugira ubushake bwo kwihora ku byakubabaje, ku bantu bakugiriye nabi, kugendana n'inshuti mbi zimwigisha imyitwarire mibi. Ibyo byose ni ibikujyana mu nzira mbi, mu nzira Sekibi umwanzi adushakamo. Umwanzi inzira gushakamo niyo kuba ufite umutima mubi, ntabwo ariyo kugira umutima mwiza. So ufite byinshi byo gukora rero kugira ngo wirinde ibi bintu. So ibuka gukanda subscribe niba utarayikora, kugira ngo tujye tubacishaho ibiganiro byinshi bitandukanye byamubashe kubyumva. Guys, nakoze, ndabakunda cyane.